Iyi amazina yanjye nitwa Nsengiyumva Leonce, nkaba ndi umuhungu wa Munyanziza, nyiri inkwaya ya Mvumba, kuva mu majyepfo mu karere ka Ruhango. Ubu ntuye i Kayonza mu murenge wa Nyamirama mu rwego rwo gushakisha ubuzima. Ndubatse ndi umugabo, mfite umugore n'abana batatu. Yego, Yego. ishoke mwene Imana. Hanyuma umuhungu wawe we? Uyu ni umunyeshuri w'imena muri bo, kuko tumaranye imyaka igera muri itanu mwigisha. Nawe se ni mu Ruhango? Oya, Hey. ni umuturanyi wanjye Nyamirama. Yego. Yego. Aha. Mugabo mutuye i Kayonza mu murenge wa Nyamirama. Yego, niho ntuye. Yego. Yego. Hanyuma rero twa inganzo se ndahira he mwuka byaramwe icyo gikoresho ongera ugisobanurira abantu ari abaje wenda bakererewe. Iki gikoresho gifite izina ryitwa urwiririza. Impamvu ni izina nagihaye. Burya iyo ukoze ikintu ari icyawe ari umwe ugiha izina. Urwiririza ni ijambo siritu ubibajije nk'urubyiruko rw'iki gihe, abakuhusobanura rw'iryo zina ni bake. Ubwo natwazanye ibicurangisho bibiri, ariko hari urwiririza mbanziriza, hari urwiza nshingwanganzo, hari Wiki. urwiza ruremyanganzo. Ubwo nyine ngenda nziha amazina bitewe n'uko amajwi yayo ateye. Ubwo Yes, inshingwanganzo n'ururimi. mbanziriza ni iki ngiki? Yego. Aha. Bivuga bitandukanye n'iriya. Iyi ko yitwa? Nshingwanganzo, iyi ni mbanzirizanganzo, nshingwanganzo, hakaba na ruremyanganzo. Ruremyanganzo yo ni umukecuru wazo, ni na nini ntabwo nabasha kuyizana ahangaha, Ereka ni agenda. nini cyane. Ubwo rero ikaba zifite intondeke, ifite intondeke 12, ikagira 16, ariko urabona ko hari ahantu hakagombye kujya intondeke inashyira. Ibi ni ibyanzu. Ni ibyanzu, ari nka kwa kundi ishobora kugira ikibazo. Icyanzu cyawe ni nk'ahandi ucikira yagenze. Ubu rero nk'ubu ngubu nk'uyu murya ushobora gucika ucitse, ikaba biri byose bihita bitandukana. Iri nyita ry'imuranga rishyira hejuru, hari uburyo mbitanaga bigahita byo amajwi ntatakaze umuntu. Yego. Iyi kwa ifite intondeke 12 igira icyanzu kimwe. Iyo birenze 12 igira ibyanzu bibiri, hari icyanzu cyo hejuru n'icyanzu cyo Icyanzu cyo hasi. hasi. Kuko iyi ntabwo ishobora gukontorora ngo amajwi ngo igere hari hasi. Yego. Bikaba rero gikozwe mu giti cyitwa umuduha cyangwa umwungo. Kera babiramvuragamo ingoma, izo ngoma bavugirizaga kuri, ukumva ni ingoma ivugira hano kure. Yego. Ushobora gucurangira aha ari hanze n'umuntu uri kure, zigira amajwi ashobora kugera kure ariko wowe uri iruhande utari kumva ko ari kugera kure. Reka da. Hino urugendo maze imyaka irenga 12 mbirimo nkora bikanga nkashakisha, nuko ariko gutarama bikomora iwacu. Narabyirutse mbyirukira mu itorero nkunda guhamiriza nkunda kubyina, ariko mbona ngomba kuziteza imbere ibyo nkora. Nakundaga kuririmba no gucuranga gakondo. Cyakari umubyeyi mw'iki gihugu witwa Sofia Nzayisenga cyakisha uburyo nigeze no kumpamagara kera za 2007 musaba uburyo yamfasha kwiga gucuranga. Ariko icyo gihe yacurangaga inanga. Inanga n'inanga. Icyo gihe mbona aho nari Haracyahari n'ubu haracyayikirigita. ndaguha cyane kandi naramwemeye. Bigena nari ndi mu majyaruguru niho nari ndi bubera kwiga, nawe ari i Kigali. Amasomo, ingendo, kwiga birananira, mbona sinabishobora. Ariko hari ikoranabuhanga ryaje, ndavuga atari ku bundi gahunda ya Made in Rwanda yari irimo ariko itarakomeza cyane. Ndeba uburyo bakora gitari, zino gitari Plastic. zisanzwe, ndavuga gitari buriya sinyikunda, ni igicurangisho cy'ahandi bagatereka njye iwacu muri Afurika. Babikoraga se ureba cyangwa nawe wakibonaga nk'uko natwe ku ikoranabuhanga? Ikoranabuhanga ndavuga toke, gitari nayikora ariko iragoye kuyicuranga, kandi gitari izwi n'abantu bose. Kubera ko nakundaga umuco nagiye muri Afurika,
ndebintu byitwa bya balafo ibyitwa bya ngoni ari ibyitwa bya dungu ndareba ndebe icyo nabasha gukora banza gushaka kugerageza kwigana iyo bita adungu igicurangiso kizwi cyane muri Uganda yicaye mbanza kuyikora ndayikora nza bwa mbere kuri radio Rwanda niyo radio nasuye bwa mbere nazanye adungu ariko mbona ninjye mu muco w'abandi yego hari gahunda ya made in Rwanda ndiba gitari twirwa turangura ziva hanze kandi muziki wiwacu nibwo nagerageje gukora ngendiye ku ishusho ya adungu ariko ubwo nk'i cyadungu kimeze gite ndibe iyo kivuga njyewe numva bitanyigira ikintu adungu yivuga indodo ariko yimirya ibikoresheje indodo ariko nta solfege nta majwi arimo ni nyine ni ukuntu uyikina uko nyine ni ukuntu ni ugukubita ku buryo nta utahindurijwe kuko ntabwo umuntu ashobora gufata ijwi ngo wumve ngo afashe ijwi gutya ararimo ararikurikirana ubwo nari mfite n'ubushobozi bukeya nari mfite bujyanye n'umuziki naricaye ndakora ariko adungu icyatumye nyivaho icuranze wumva ijwi ryayo risohoka ku kigande burari injyana wumva ukumva iberanye n'ikigande ntabwo bacuranga adungu ngo abikunde ntibura nakundaga orchestre Impala Sebanani wamuhungu ugira umwanya yego Sebanani yego ndi no kwiga kaminuza orchestre ya kaminuza yitwaga ba Happy Brothers ninjye wageragezaga kwigana Sebanani mwigaga he iza yibusogokera yego majyaruguru twajyaga ducuranga nyine karanyuze nageragezaga kuba naririmba ijwi rya Sebanani ubwo naraje rero mu kugikora iki gicurangisho ngerageza ku buryo gisohora ijwi ku buryo ugiye kuririmba neza mu kinyarwanda bitakugora yego ubwo rero niyo nise mbanziriza ijwi urumva ko ni ijwi ritari inanga gakondo za kera ritari gitari ariko wumva rigana kuri karahanyuze ngaho ongera udushyire mwongere mudushyire nk'indirimbo imwe noneho tuze munatubwira noneho wavuga wari watangiye uvuga uti inganzo yanjye n'ubundi atinyikura iwacu turabataramye ubwo nabyo uraza ubitubwire
kibina tayiye kuba kububuzima none kirangire ahakubera wowe nukiringira inshuti nazo zindi magara zakugura n'amagana nubwo nabuze uburyo nubwo nabuze uburyo nkabiruka nyuma nkakwizera n'inshuti ndirimbo nziza cyane. Hanyuma uti rero mbikura ni wacu turatarama urabizi uriya yituranye n'umusizi ntabwo usiganuza byinshi uri urabizi intore ahahoze kera ariko Komine Masango kwa Bwana Kweri Nasani uhamiriza uriya n'umwana simperukayo hariya niyo nka n'ubu uhamiriza mu rugo rero twari dufite itorero ryitwaga abakeye abakeye Bwana Kweri Nasani hari isano mufitanye ni uguturana gusa nakubwiye ngo iyo uturanye n'umusizi yego twabyirutse ngo mwari mufite itorero ryitwa abakeye yego ni amateka twari dufite ikipe yitwaga Amasumo ifite n'itorero ubwo rero nta twari abafana barenze ukwemera kuko twagenda itorero ryajyaga gutarama tugiye mu kintu kubera ku buzima kugenda umuntu ashakisha ubuzima kureba bakuru banjye abenshi yari ishingiye ku muryango wacu bakuru banjye barabyinaga nanjye mbyina barumuna banjye bashiki banjye kubera ko twagendaga dukura tugenda dushakisha ubuzima bisa nk'aho bigiye reka tujye ku ndirimbo itanyira bisabo zani inzoga nzani ndi mwana wa mama tuziture macaro wa rubuza cyuma uwase muzigura nzamusaba inka azayimpa ndabizi mwana wa mama umukubyi w'igikondo yaramumbibije mwana wa mama uraguza umuti yaramumbibije mwana wa mama uraguza urugimbu yaramumbibije mwana wa mama umutezi w'ingaragu yaramumbibije mwana wa mama ariko mwene rusange yaramumpaye uramumumumaye mwana wa mama uramumumumaye mwana wa mama mwana wa mama barakoze cyane abatumirwa bacu nizere ko namwe hirya no hino mwaryohewe cyane reka tubashimire cyane rero ikiganiro twari tugiranye n'abavandimwe reka tugisubikira ahangaha ibuka rero gukora subscribe kuri YouTube channel yacu Intore y'i Rwanda yewe usangize ibiganiro abagukunda cyangwa se inshuti zawe ukora share like na comment hano kuri iki kiganiro cyacu nizere ko mukomeje kumererwa neza nyagasani abarinde naho ubutaha.